munyemerere dutangirane gahunda yacu uko mwabyoshye ku title. Nashaka kugira nze kubabwira mu by'ukuri nyuma y'uko RTB ishyize hanze imyanya binyuze kuri e-recruitment Rwanda recruitment system portal cyangwa se aho mukunda kwita mifotora, ikagaragaza imyanya igiye itandukanye. Nze kubabwira none ibiki bidasanzwe byahindutse. Nigeze kubaha ikiganiro mbabwira uburyo ki batangaje ino myanya ndetse bavuga yuko bagomba guhita bashyira abakozi mu myanya mu gihe cya vuba cyane. Kuri sheni yanyu nagiye mbabwira yuko nzagenda baha akantu kandi nkabereka uko ibintu bigenda bikorwa nk'uko nyine mubona yuko ari Tramentors TV cyangwa se Tramenta TV ku bantu wenda muri kubibona. Ndagira nze kubasobanura neza ni ibihe bidasanzwe kuno myanya yari isanzwe muri RTB, ni ikihe kintu yahinduyeho. Bagiye batanga ibyo bakeneyemo abakozi cyangwa se abakozi bakenewe muri RTB nyuma y'uko REB uyu ubwayo cyangwa se Rwanda Basic Education Board yari imaze kugaragaza ko hari abakozi yari ikeneye, ndetse harimo n'abayobozi by'amashuri bungirije, abarimu bagiye batandukanye. Ubwo iyo tuvuze REB tubona guhita twumva General Education. Nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa iminsi nk'itanu, RTB nayo yahise isohora yuko ikeneye abakozi, kandi abakozi n'ubundi ni abarimu baba mu gisata cya education, akaba ari abarimu sometimes tubita trainers, abandi mufite ukuntu mubita, ariko icyambere nuko ari abarimu bagiye kwigisha abana baziga ibijyanye na tekinike cyangwa se ibijyanye n'ubumenyi ngiro. Aha rero ubwo RTB cyangwa se Rwanda TVET Board yasohoraga imyanya, yagaragaje yuko hari imyanya ikenewe bwa mbere ku ikubitiro, ndetse ishiraho n'ibikenewe kugira wa applying kuri ya myanya, ndetse nagiye mbasobanurira hamwe na hamwe, ariko ndagira tuze kuganira noneho mbereka mu by'ukuri ni ibihe bintu byahindutse. Cyane ko kino kintu bahinduye cyongereye amahirwe bamwe mu bantu bagiye bashaka gukora application cyangwa se ku applying ku myanya itandukanye, ariko ntibagire ntibikunde kubera ko nyine badafite qualification cyangwa se badafite diplome zibemera kuba bakwaprayinga kuri no myanya. Muraza kunyemerera abantu bagiye bansaba yuko naza gukoresha telefone mu buryo kujya mbereke, muzi ko nsanzwe mbereka nkoresheje machine, ariko bansabye yuko naza gukoresha ijyanye na telefone kugira nze kubereka mu by'ukuri ni gute ni ibihe bintu byahindutse, ni gute kandi wakora application nyuma y'uko bahinduye bino bintu, none ukazibona amahirwe yo kuba wakwaprayinga kimwe nk'abandi. Ngira ngo mureka twinjirane kuri e-recruitment cyangwa se kumifotora. Ntekereza wenda ku bantu batazi ukuntu binjiramo, uraza wandike hano kuri browser, wandikemo e-recruitment portal, wakande hano handitse mifotora cyangwa se recruitment, nimba ari byo urabona bahita bakujyana kuri page imeze gutya mubona imbere yanyu. Ahangaha ngira mu guhita mubibona hano hejuru, murabona ahantu handitse register, handi handitse ngo login cyangwa se login. Uraza ukanda hano handitse login, numara kwakanda bahita bakugeza ahantu bashyiraho imwirondoro cyangwa se account yawe, ibigizwe na email and password cyangwa se email na password wakoresheje tuyishiremo. Nurangiza ukande login cyangwa connect, bibe connected. Ahangaha ngira murabona yuko wenda atwasitugera muri system imwe imbere ya mifotora. Ikintu gikurikiyeho hano hari advertisement cyangwa se amatangazo, niho uzasanga ya myanya. Ngira ngo hejuru hari announcement, ushobora guhita ubona announcement zihari hahandi havuga ngo ni new vacant position at African Union. Aya ni amatangazo n'undi ajyanye n'akazi. Hakaza itangazo rya kane kanyine hari ni Disability Inclusion Partnership Initiative. Aya ni amatangazo. Twebwe turashaka kugenda turebe ku kijyanye na new job advertisement cyangwa se ikijyanye n'amatangazo ajyanye n'akazi gashyashya mu Rwanda. Ahangaha murabona muri RBC bashizeho umwanya wa accountant. Ntekereza yuko wenda ku bantu bize contabilité bafite ikijyanye na diplome za finance wenda ko turebe gikenewe, ariko mumenye yuko ndaza kubereka mu by'ukuri RTB ni ikihe kintu yahinduye, noneho kujya mumenye ni gute muraza kwa applying. Ubundi iyo ukanda ku mwanya runaka nkuko nkanza kuri accountant, hejuru kuri advertisement details bahita kugira ngo you are not qualified igihe udafite ibisabwa, cyangwa se you are qualified. Ndaza kubereka mu kanya.
noneho ku bantu bize accounting bashaka wenda kuba bakwapurayinga kuri RBC bagomba kuba bafite ikijyanye na bachelor's degree in accounting, finance, economics cyangwa se management, kandi bakaba bafite byibuze at least the foundation level 1 ku kijyanye na CPA, CIA, CPFA, CPFM. Izi ni certificate zimwe na zimwe zikenera muri contability cyangwa se ku bantu bize accounting cyangwa se finance. Twebwe reka twigire kuri RTB nze kubereka urugero ku bantu mwagiye musaba ku kijyanye na software development teacher, aho nta cyahindutse, ni ibisabwa ni bya bindi muraza kwa applyinga. Kubasabye kujyanye na software development teacher cyangwa se umwarimu ujyanye na software development muri RTB nta cyahindutse. ICT teacher aho nta cyahindutse. Tailoring teacher nta cyahinduke, na fashion design teacher nta cyahindutse. Automobile technology teacher nta cyahindutse, ntekereza yuko mubibona. Akaza manufacturing technology teacher nta cyahindutse. Akaza electronic and telecommunication teacher nta cyahindutse, na electronic telecommunication teacher ufite A0 na AE bose barakenewe. Multimedia production teacher afite AE nta cyahindutse. Hakaza multimedia production teacher ufite A0 nta cyahindutse naho. Uraza kureba niba waraprayinze hamwe muranga bitewe na diploma ufite ibikwemerera uze gukora apply. Hari abize computer systems and architecture teacher, aba nabo nta cyahindutse. Wize computer systems and architecture aba nafite A0 na AE. Abagiye bitandukanye kugira umenye nimba ufite AE uremerewe cyangwa se A0 uremerewe. Ufite advanced diploma, ufite bachelor degree ese aremerewe. Ahangaha uraza kureba ahangaha. Haza abize ijyanye na tourism irrigation teacher nta cyahindutse. Straight lemigo kucyo nashaka kubabwira ku bantu mufite A0 by'umwihariko muzi yuko harimo umwanya itandukanye abasubite bacyarimo, ariko baje ku kijyanye n'ubuyobozi bw'ibigo by'amashuri, aho hari hakenewe department teacher in charge of discipline dukunda kwita DOD cyangwa se department teacher kujyanye na discipline na department teacher kijyanye na n'imyigire byo twita in charge of studies. Aba nabo bari bakenewe, ndetse nekereza yuko wenda kuri department teacher in charge of studies bahise bashiramo ibikenewe. Ahangaha kujyanye na studies bari bakeneye bonidosi ufite civil engineering, ufite advanced diploma in computer science, ubwo abana afite AE. Undi ufite AE wari ukenewemo ni computer engineering nanone. Hakaza afite A0 muri computer engineering, hakaza ufite A0 in information and communication technology, hakaza ufite bachelor's degree in civil infrastructure engineering, hakaza ufite AE in engineering, ufite AE in electrical engineering, ufite AE in mechanical engineering. Muraza kubisoma byose. Hari undi mwanya wa preferred discipline cyangwa se DOT, aho bavuga yuko ugomba kubikora ari ufite bachelor's degree in education. Murabona iyo usanze wemerewe bitewe na diploma wenda ufite, hari ahanditse hejuru ari akarongo gasa nk'ubururu habanditse you are qualified, bivuze ngo hano ikiba kigenewe no gututa ukandana yifanditse do psychometric test. Byumvikana yuko ino myanya ibikenewe gukora ikijyanye na psychometric test, ukaza gukora ikijyanye na written, ukaza kubona ikijyanye na oral. Aka kanya rero ni hehe byahindutse ku bantu mwakeneraga ku kijyanye no kuyobora ibigo by'amashuri muri TVET cyangwa se ba principal cyangwa se ba head teacher. Ntekereza yuko ari ikintu abantu bibazaga ati kubera iki REB itanga amahirwe ku bantu bose, ariko RTB ikaba yaratanze amahirwe ku bantu bamwe bize ikijyanye na tekinike ariko bajya ku buyobozi bakabakuramo. Kandi ubuyobozi burya umuntu wize education nta kintu ataba, murabizi. Iyo rero hakanze mbere bakubwiraga yuko arabakenewe, ababaga bakenewe arabize ibijyanye na tekinike. Uyu munsi rero ikintu kiyongeyemo no ku muntu wize education nawe ashobora kuba yakwapply. Bivuze ngo aka kanya nimba ugeze kano kanya uraza kwinjiramo niba ufite education
ushobora kuba wabona umwanya ku kijyanye na A0 cyangwa se kuba diregiteri wa secondaire wa TVET. Noneho ukaba wagira ute, ukaba washyiramo amahirwe yawe ubundi ukajya ku kigo cy'ishuri. Ntekereza ko bari basabye mu kano kanya abantu bakenewe cyangwa se abujuje ibisabwa bagomba kuba ari abantu bagera muri 63 bitewe n'ibyo bize, harimo na education nk'uko nabibabwiye. Nyemera rero sharing abantu bashoboka bose uzi hirya no hino ku isi cyangwa se abifuza kuba bakwapplyinga kuno mwanya wo kuba principal cyangwa se diregiteri w'ikigo cy'ishuri muri RTB cyangwa se mu bigo by'amashuri bya TVET, azi kugereza amahirwe ko uyu munsi ntekereza ko hasigaye igihe gitoya kitari mu minsi 3 niba ntibeshe, cyane cyane yuko babitanze bagira ngo abantu bose bashyiremo application zabo. Igisabwa hano nuko umanza gukora ikijyanye na psychometric test. Iyo psychometric test wayikoze biba birangiye utegeza ikijyanye na written cyangwa se ikizamini cyanditse wazagitsinda nacyo ukazajya ku kizamini cya interview. Reka nsoreze aha ngaha ku bantu musanzwe mutwumva, ntekereza yuko nashaka kugira mbabwire ni ibihe bintu byahindutse nyuma yuko RTB yarisohoye imyanya ndetse ikavuga yuko hari abikeneye hari n'abidakeneye. Uyu munsi ngira ngo urasobanukiwe noneho neza, sangiza n'abandi ikiganiro cyacu, ujye muri commentaire ukanda like usangize n'abandi bashoboka byose kugira tujye duhurira kuri no chaîne yanyu. Bye bye, ikiganiro cyo ni kigaruka.